igice cya 50 ndakizi igice cya 50 urakizi ndabikunze cyane uragira uti igice cya 50 urakizi wabuzi bara ry'igice cya 50 ko cyakimeze eh nari kubwira rwose gisa na cya gisa ni cyasenkana igice cya 50 ti gisa ni cyasenkana igice cya 50 ni cyasenkana bitandukanira he byose ni ibice byose ni ibice ariko igice cya 50 gisa ibara ryacyo risa ni igice cyasenkana eh.